nje ndi nyuma mu modoka ya minibus yerekeza mu burengerazuba bw'amajyepfo y'u Rwanda. Ninjiye mu bigunda by'inzitane by'ishyamba rya Nyungwe, mpinguka ahantu hari Cyezi. Aho ndi muri tagisi ndabasha kubona uruhehemure rw'imirima y'icyayi ruhereza imisozi y'u Rwanda isa n'igenda yogoka. Aho nacyaga ndahageze ni mu gasantere ka Mushaka, ku nkengero z'umuhanda mu murenge wa Nzahaha. Abagabo n'abagore bambaye neza baranyuranamo hagati y'amaduka, amazu n'ibitaro bikuru. Imiterere y'umujyi iragaragaramo akantu k'icyaro. Mu twatsi imbere ya kiliziya abana barakina. Se wa babiri muri abo bana anyicaye imbere, afite inseko isusurutse kandi yambaye amadarubindi y'inziga z'utwuma. Nitwa Ngirente Filipo, mfite imyaka 38. Navutse nyine muri 1974 mu murenge wa Nzahaha. Mu masaha make akurikiye mpuye n'umugore we Matilda. Matilda yafashe ikiruhuko ku kazi ka leta kugira ngo aze kwita ku bana be. Ibitare yambaye ku maboko birajegera uko yinyeganyeje kandi inzara ze zirasa neza cyane. Ndatuvuka ahantu bamwe twese ni muri Nzahaha. Noneho twahuriye ibitare ku mashuri turibwirana turamenyana. Noneho dukundana ibisanzwe byo kuba twarasenganaga hano. Noneho tuzana gufata icyemezo cyo kuzashyingiranwa. Mu birometero bike uzamutse umuhanda hari umuhungu wa mubyara wa se wa Matilda. Umwene wa Matilda akaba yitwa Telesiforo. N'uno ufite umubiri woroshye aranzengurutse isambuye. Nta matungo we mvanaho agafumbire nyine kugira ngo mbashe gufumbira imirima. Nubwo imirimo ya Telesiforo yo mu mirima idatuma ahura na bene wabo, ajya anyuzamo akagera aho batuye. Matilda na Filipo barakibuka ukuntu ibintu byabaga bimeze mu miryango hambere. Yari ibanye neza kuko nababwiye ko tutari duturanye, ariko twari tubazi kuko basuranaga n'iwacu. Iwabo hawe ubukwe, iwacu bakajyayo, iwacu habo ubukwe bakaza. Ku itariki ya 6/6/1994 indege y'uwari perezida w'u Rwanda yararashwe. Biba urwitwazo rwo gushyira mu bikorwa umugambi mubisha wari warateguwe igihe kirekire na leta yariho, uza kuvamo ubwicanyi ndengakamere bwo mu kinyejana cya 20. Umutwe witwara gisirikare w'abahutu w'abahezanguni uzwi ku izina ry'Interahamwe wibasiye abatutsi b'abasivili kimwe n'uwo ari we wese wafatwaga nk'ubahangayikiye. Abaturanyi bicaga abandi, abavandimwe bica abandi. Abatutsi nka Matilda na Filipo bari mu makuba akomeye. Nk'umwana w'umukobwa Matilda yibuka ukuntu byari bigoye cyane kubasha kubona ubwihisho bwamuha umutekano. Niho njyewe bampishe kwa mukuru we na Jenoside. Igihe cya Jenoside muzi ko Abatutsi bari bahigwaga icyo gihe. Noneho ni bamwe mu bari basigaye batari bihigwa kuko bari Abahutu. Noneho umuntu ashobora kuba utekereza ahantu nibura mu famiye yawe haba harasigaye abantu. Niho rero twahungiye baratwakira. Telesiforo yari mwene wabo. Nabonye baza nyine kandi hari intambara bari guhigwa, baje iwacu mu Rwanda nta kibazo. Abo natwe twabashaga kugenda yazaga akabwira mukuru wanjye ati ibintu bimeze gutya, nawe akambwira ati se wumva ko hari ikibazo cyaza ku bana iwacu. Nkamubwira twari mukuru wanjye twari n'inshuti tubana cyane nta kibazo, ku buryo ntacyo agomba gukora ngo ikimbishe yawe ngewe ngimuje. Buri we yambwiye ati uze wumva umwuka muri abo bantu baramutse hagize abantu bashaka kubagirira nabi ukabimenya wabibimbwira mbere. Mu mezi atatu yakurikiye bake nibo batamenewe amaraso. Telesiforo wari umuhutu yabwiwe amakuru ko umuvandimwe we yari yajombaguye ibyuma kugeza apfuye. Njye buriya ukuntu nije mu bwicanyi ntabwo nigeze mbyitabira. Mukuru wacu yaravuze ati mujye gushaka umuntu adutemeye umuntu. Nuko twagiye nagiye mu bwicanyi, ubundi bamara kimara kumutema
kugira ngo tugire umuryango hano watugire umujinyi ntabwo bigeze bakwarindira ngo arafotowe umutemyi bavuze ko ari abatutsi bamutemye. Ibihe byakurikiye Jenoside mu Rwanda byasize mu mitima ibyiyumviro by'umujinya no kwihorera, naho imbabazi zo zari zihafite umwanya muto. Mu birometero 1,100 undi muryango w'abantu urimo kugerageza kwikura mu bibazo byawo bijyanye n'amaraso yahamenetse. Urugendo rwanjye rugambiriye kumfasha kumva kubabarira rwamvanye mu misozi y'amajyepfo y'u Rwanda, runyambutse umupaka ngera ku butaka bugari bw'u Buganda. Naturutse Kampala nerekeza kure ahagana mu majyaruguru, ubundi muri bisi ya Red Post. Nyuma y'amasaha n'amasaha mu muhanda wambukiranya amazi yeruruka y'uruzi rwa Nili, umwuka w'amazi y'urubogobogo wadusanze muri bisi menya ko turi hafi kugera iyo tujya. Amaherezo nageze mu mujyi w'urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu wagulu. Amapikipiki azwiho mu izina rya bodaboda yagendaga amasigamana. Umucucu w'umutuku wo mu majyaruguru y'Ubugande wari utonze ku bintu byose. Muri uyu mujyi hagaragara isura y'iterambere no kuba abantu bashishikariye ibyo barimo. Umuntu wa mbere twahuye ni Konsi, umukobwa wuzuye icyizere w'imyaka 22, ufite umusatsi ukase neza, wambaye agapira kererana. Umunezero w'umugaragara ku maso iyo avuga inzozi ze yizera ko zizaba impamo. Nkunda ubucuruzi. Nakoreraga abandi mu bucuruzi bwo kugurisha ingurube. Nkumva iyo buza kuba ubwanjye byari kuba byiza. Undi muntu ngezeho ni Robert. Ni umuntu utuje ubangukirwa no kumwenyura no kuganira n'abandi. Bitewe n'uko ari igihe cy'imvura mu Buganda, ibicu byatangiye kudusukamo imvura, maze dusimbukira muri resitora ishaje ngo tubashe kuganira. Ku myaka ye 30, Robert amaze igihe gito yishimiye kwitwa papa. Umugore wanjye yabyaye umwana udashyitse ageze ku mezi 7 gusa. Umwana yapimaga ikiro kimwe gusa, akaba yaragombaga gushyirwa mu cyuma gifasha abana nk'abo kubasha kubaho. Kubw'ubuntu bw'Imana yabashije kubaho, bituma mwita Lubanga Laiko Blessing, bivuga ko Imana igira impuhwe. Ubu noneho ibintu byose birasa n'ibishoboka, ariko siko byahoze. Lord Resistance Army cyangwa LRA mu magambo ahinnye y'Icyongereza, ni umutwe w'inyeshyamba ukorera amajyaruguru ya Uganda kuva muri 1986, ukaba ukomeje kuburabuza abantu mu bikorwa by'iterabwoba muri Afurika yo hagati. Bumwe mu buryo LRA ikoresha mu gushaka abarwanyi ni ugushimuta abana ikabahindura abasirikare. Ibi na n'ubu biracyakorwa, ku buryo hagati y'umwaka wa 1987 na 2005 abana bagera ku 30 barashimuswe. Robert yari afite imyaka 17 ubwo yashimutwaga, naho Konsi we yari afite 12. Hari saa yine za mu gitondo ubwo inyeshyamba zazaga mu rugo. Mu nzu iwacu hari abantu batatu bari basinziriye. Ubwo inyeshyamba zarantwaye zinjyana hamwe n'abandi baturage zari zashimuse. Batujyanye mu ishyamba badushyira hamwe. Twari nk'abantu 41. Hanyuma inyeshyamba zaraturekuye zitubwira ko dusubira iwacu, ariko nge zituma umusirikare wazo kuza kungarura. Uko niko nasigaye mu ishyamba. Ubwo bamfataga bwa kabiri bakangarura, numvishe mbabaye cyane. Ndatekereza nti kuki ari njye njyenyine. Impamvu Konsi bamugumanye ni uko abakuru b'inyeshyamba bari bakeneye abana b'abakobwa bo kugira abagore babo. Ngo bumvaga abagore bakuze baranduye SIDA, bityo ba Konsi bo babonwaga nk'abakiri bato, bityo bakaba bakiri bazima. Nyuma y'icyumweru kimwe ndi mu ishyamba hamwe n'inyeshyamba, zaje gutekereza ko nshobora kuzicika, maze zifata umwanzuro wo kunsubiza mu rugo. Hari impamvu ebyiri zatumaga abayobozi b'inyeshyamba basubiza abantu iwabo ngo bice umwe mu babo. Iya mbere yari ugutuma umuntu ashira ubwoba agahinduka igikura nkota. Indi yari ugukora ku buryo utazongera gutekereza kugaruka iwanyu. Sinibuka ibya Konsi uko byagenze neza, ariko icyo nzi ni uko nategetswe kumusubiza iwabo. Nkigera iwacu, inyeshyamba zafashe papa wanjye ziramumpa, maze zintegeka kumwica. Imbabazi ni ikintu cy'urusobe iyo amatsinda y'abantu agaragaramo ibintu bivangavanze. Robert na Konsi bombi ni abantu bigeze gushimutwa, kandi bose bakoze ibyaha biteye ubwoba. Ku ruhande rumwe bagiriwe nabi, ariko ku rundi banagize nabi. Barababaye ariko bababaza abandi ku buryo bukabije. Nanjye ubwanjye njya nibaza niba kubabarira bishoboka koko mu bintu nk'ibi. Mu myaka yakurikiye Jenoside yabaye mu Rwanda, Mushaka yari yarasenyutse.
mu gihe abarokotse nka Matilda na Filipo bagerageza kongera kwiyubaka mu buzima ibihumbi by'abakekwagaho kuba barakoze jenoside bari bafunze amagereza yarabaye mato umuryango nyarwanda wari waratagaranye igisubizo ku bantu benshi cyari uguhunga telesiforo nawe mu bahunze ntiyasigaye ntahise ngaruka ndaza nshyitsi bahita bafunga umwe mu bahoraga hafi y'abanyururu ni Padiri Eric umuntu ugaragaza itoto uhora mwenyura akaba ari umupadiri muri paruwasi gatolika ya Mushaka aribuka ukuntu ibintu byari byarazambye n'ukuntu kongera guhembera amahoro mu bantu byari nk'ibidashoboka mu ntangiriro kuvuga imbabazi ibisebe bya jenoside bikiri bibisi byaragoranye ku ruhande rw'abacitse ku icumu hari abatarumvaga ko kubabarira bishoboka umuntu wakwiciye abantu cyangwa wakugiriye nabi ku ruhande rw'abari barangije tije hari abumvaga baremeye icyaha ku rwego rwa leta ugasanga tugira ingorane z'uko hari abasabye izo mbabazi bashaka kuva muri prizo ariko badashaka kuzabonana imbona nk'ubone mu maso nabo bahemukiye Padiri Eric kimwe n'abandi bapadiri bo muri iyo paruwasi bamubanjirije batangiye kujya basura abanyururu babashishikariza kwirega ibyaha bakoze babasabaga kubyirega haba kuri leta kimwe no kubagize imiryango yabo bishya Telesiforo yibuka ubwo bapadiri basuraga gereza yarafungiyemo twatangiye ba mbere gufata icyemezo cyo kwandikira umuntu uramuko iwo baguze umunsi wamwandikira ati ngiye ibintu nimba utazi umuntu wawe yaguye hamwe runaka twebwe imbabazi ntabwo tuzifata kuri rwa rwego rw'impapuro yanditse muri prizo avuga ngo nsabye imbabazi umuryango nyarwanda nsabye imbabazi guverinoma y'u Rwanda nsabye imbabazi navuze ko abantu babiri nibo bafite urufunguzo rw'ubumwe n'ubwiyunge nuwahemutse nuwahemukiwe imwe mu nzira ubutabera bw'u Rwanda bwifashije ngo bubashe gukemura ibibazo by'umubare munini ukabije w'abanyururu bashinjwaga jenoside n'inkiko gacaca ni ukuvuga ko abanyarwanda basanzwe bagomba kugira uruhare mu gushakisha ubutabera n'ukuri ku byaha bigize jenoside muri Mushaka urukiko gacaca rwateraniraga ahantu ku mbuga rimwe mu cyumweru mu mwaka w'2007 Filipo yoherejwe ubutumire mu rubanza rwarebanaga n'iyicwa rya se kuri uwo munsi kandi Telesiforo yasabwaga guha amakuru urukiko uwo munsi hari undi muntu nihanye kone kamwishe arega kuya ku kibirizi tuve kibirizi tugi iruhuko aho twashyikiye aho ngaho bari batemye umuntu wanjye twazanze abantu bageze kuri bane abantu baricwa abo narabavuze ntibonahereyeho tuvuga ko twabura ku kibirizi tutarasira iruhuko mpura n'uwo musaza nawe nawe agapfa duhita dukata dutaha ntabwo yari amuzi kuko no turi kuburana mu nkiko gacaca yaburanaga avuga umuntu w'umusaza atazi niho twaje gusanga nyine uwavuga ko atarazi ni ariwe papa kuri gere ikintu cyaje gukomera kurushaho na n'ubu ntarasobanukirwa n'ukuntu uwo muntu wishe papa yari yahishe umugore wanjye ntiyumvishe ngahise indangiriye numvaga ari ibintu biteye isoni n'ikimwaro hatise aba bantu tuzongera kuvugana gute ari ababyeyi b'umutirida yumva ko ari njye wakoze biriya bazabyumva gute yavuye ku ntebe yari ari bansanga kubera nicayeho ari utwicara yaravuze ngo abangaba nibo bandokoreye umugore none ni nabo banyiciye nakora iki ati njye ndamubabariye ariko nubwo mubabariye leta ikora ibyayo ariko nyuma yaho azaze azana inzoga ayizana iwanjye ari kumwe n'umuryango we nanjye nzaba ndi kumwe n'uwanjye tuganire tusubire muri iyi tuvugiye hano nabajije Matilda uko yafashe ibyo bintu n'ukuntu yumvaga amerewe ari imbere y'umuntu wishe sebukwe
nyamara akaba na mwene wabo kandi yaramufashije kurokoka. Nta kidasanzwe ahubwo numvise nabwo ari amahirwe kuba nabo bamenye aho se yiciwe ndetse n'uwabishe ku buryo nibura nawe ari ufite umutima wumva yakwiyongera mu tuzababarira. Njye niko nabifashe. Igisubizo yampaye kinyibutsa ukuntu kubabarira ari ikintu cy'urusobe, cyane cyane iyo abagize umuryango barebwa n'ibibazo. Tugaruke Gatigunu. Konsi yambwiye ko niba koko nkeneye gusobanukirwa n'inzira igana ku kubabarira, ngomba guhura na mama we. Ubwo gahunda yarafashwe. Izuba rikirasa, byagaragara ko hari bubi igitondo cyiza kitari buburemo akavumbi. Ubwo twapakiye imodoka ibintu bimwe na bimwe turi bukenere, maze umujyi n'ibyawo tubisiga inyuma. Twafashe urugendo rw'imodoka tugana mu majyaruguru ku musozi wa Omelkuru. Inzira ijya mu rugo ni nziza, nubwo ari ndende kandi ikaba igenda ikatakata. Yamanuye ikirahuri, izuba rimukubita imirasi yaryo ku kuboko. Yari yisanzuye kandi yishimiye kuba aganiye iwabo. Noneho reba, hano niho hari igicumbi cy'abasirikare ba LRA. Umuntu wese wacaga muri uyu muhanda yagwaga mu gico cyabo, bakamufata bakamujyana hejuru mu misozi bakamwica urubozo bikomeye. Nahabaye igihe kirekire ari nabwo abantu benshi bashimutwaga babaga ari abonzi. Buri gihe ndebye iriya misozi binyibutsa ibyabaye, ariko nkumva ko bitazamfasha. Uko biri kose noneho ubu ndi hanze kandi mfite umudendezo. Twageze kuri centre y'ubucuruzi ya Omelkuru, turaharenga turakomeza. Umuhanda waje kugera mu rusekabuye, maze amaherezo dusohoka mu modoka dutangira kugenda n'amaguru. Ibyatsi twanyuragamo byari birebire, ibihuru nabyo ari inzitane. Ariko hato na hato nabonaga igisenge cy'inzu y'ibyondo cyangwa umuntu utuye hafi aho wabagaje kureba abaje. Udukobwa tubiri duto, utwana twa Konsi, twaje tutwirukira n'uturenge tutagira inkweto dusekera mama watwo. Ibyishimo n'urukumbuzi bitangiye gucogora. Twabonye umugore muremure unanutse ugaragara nk'udaseka ahingutse ku nkike y'urugo. Ikivomesho cy'ibara ry'umuhondo cyagendaga kicyubangana ku mutwe we. Akoresheje ikimenyetso, mama wa Konsi yadusabye kwicara mu gicucu cy'igiti cy'inganzamarumbo kiri hagati mu rugo. Nibajije uko byari bimeze kuri Konsi na mama we ubwo yaragarutse mu rugo nyuma y'imyaka myinshi yaramaranye n'inyeshyamba. Mbonye mama, byabanje gusa naho ntabashije kumumenya. Yari inyuma ya musaza wanjye mukuru benda kugera mu rugo. Hanyuma mbonye aza yirukanka arira, maze aranterura antwara mu maboko nk'akana gato. Ubwo Kosi yaragarutse avuye mu ishyamba, abo mu muryango we barateranye bemeza ko nk'umwana muto icyo yaba yarakoze cyose yagikoze arengera ubuzima bwe. Uko biri kose igitekerezo siwe cyavuyeho, kuko hari umugani uvuga ko ntawe ushobora kwimena amaso. Bamubwiye ko aba bariwe kandi ko icyo akwiye gukora ari ugushima Imana yarinze ubuzima bwe. Nkigera mu rugo ibintu ntabwo byari binyoroheye, kuko buri gihe natemberaga muri karitsiye abantu babaga banjyanira inzara bavuga ngo nguwo wa mukobwa wishe se umubyara. Byageze aho biba bibi cyane kugeza ubwo mama yambwiye ko ngomba kujya mu mujyi nkamusiga mu rugo mu cyaro. Ariko Konsi ageze mu mujyi wa Gulu, yahahuriye n'umuntu amubera umusaraba kurusha abasinzi yari asize ku musozi avukaho. Ubwa mbere mpura na Robert, numvise nifuje kumugirira ibyo yagiriye data. Nta kindi nashakaga uretse kumwica. Robert nawe icyo kintu yakimbwiyeho. Nabonye Konsi ndeba hirya, sinzi niba yarambonye. Icyatumye ngira ubwoba bwinshi ni uko ubwo twari mu ishyamba ry'iwe wari wahawe amabwiriza yo gusubiza Konsi iwabo, nkaba ari njye wamwicishije se. Ni njye wamutegetse kubikora. Kumutegeka kwica se ni ibintu byankomereye. Mu by'ukuri sinashaka kubikora, ariko kubera ko amabwiriza yabaga yavuye hejuru nagombaga kubahiriza nta kundi. Nageze mu rugo mbwira mama ko nahuye n'umuntu watumye nica papa. Naramubwiye ngo ibintu nabifata uko biri, maze niyongera guhura n'uwo muntu azamuvugisha. Ngira ngo byari mu 2001. Hari ku kigo ngororamuco cya Lila. Nari nagiye kureba inshuti yanjye mubonye ubwoba buranyica. Sinashoboye kumureba mu maso.
maze ndeba hirye. Ubwa kabiri namubonye sinabashije kumwihisha. Twari twamaze guhuza amaso twese dutangira kurira. Ubwa nyuma duheruka guhura hari mu wa 2005 hakorera komisiyo y'imbabazi Amnesty Commission. Nari kumwe na mama wanjye maze tuhageze mbona Robert mbwira mama nte dore wa mugabo nakubwiraga wa munsi. Ansubiza ko adakeneye kumubona kandi ko nta mpamvu yo kumumwereka kuko byashoboraga gutuma atekereza kuba yamukorera ikintu kibi. Mbona uyu mugabo bwa mbere umusatsi wanyorosotse ku mutwe. Ndavuga nti Mana nzi ko ushobora byose mpita ndeba hasi iyo nza kugira ubushobozi bwo kumugirira nabi nayo guhita mbikora. Icyatumye binkomerera cyane kubabarira Robert ni urupfu rwa data. Navuye mu rugo nkiri muto cyane ku buryo byari kuba byarabaye byiza iyo mpamusanga. Ubwo nagarukaga maze igihe narafashwe bugwate maze akamba iruhande igihe cyose mukeneye. Nabajije mama Konsi na basaza be niba harigeze habaho ko Robert abasabye imbabazi kubera ibyabereye mu ishyamba. Robert abakureye hano turi ntabwo atuye hafi hano. Byongeye ntibyamushobokera kuza gusaba imbabazi z'ibyo yakoze. Ntibyashoboka kuko n'abahungu banjye bamaze kuba abagabo. Robert afite ubundi buryo yumva impamvu adashobora gusaba imbabazi. Icyo nzi ni uko nta muntu wakubabarira bisesuye ari we wamuhatiye kwiyicira. Ibyo Robert yambwiye byandenze ubwenge. Byerekana ko abantu bamwe bumva ibyaha bakoze birenze imbabazi ku buryo kubabarirwa bidashoboka. Bitewe n'ububi bukabije bw'ibyo bakoze. Byanyibukije ukuntu inzira igana ku kubabarira ari urusobe. Intego y'uru rugendo yari ukumenya uko bigenda n'impamvu bimeze bityo. Nasanze kubabarira bisaba gufata iya mbere k'umuntu ku giti cye. Bisaba ubutwari no kugira icyo akora ariko binasaba gushyigikirwa n'abamuri hafi. Rimwe na rimwe boroshya ibintu ubundi bakaba babidindiza. Tugarutse mushaka nyuma y'uko Teresiforo yari icyujije ibyo yakoze imbere y'urukiko gacaca yarangije igihano cye. Amaze kurekurwa yitegura gusaba imbabazi Matilda na Filipo mbere y'imiryango yabo. Ndavuga ati nanjye kuko nzakora ibyo avuze nanjye nzabibwira umuryango wanjye ko nawe namuhemukiye tujyaneyo njyanye nibwo rwawa turusangire tubisubiremo niko byanagenze. Filipo nawe yambwiye ibisa n'ibyo. Ibibazo bikomeye bifite biri mu kubabarira nzitizi ni n'abantu mufitanye amasano bashobora kukubera imbogamizi yo kubabarira. Hari abantu muhuje ikibazo cyo kuba mwaracitse ku icumu cyangwa mwariciwe bashobora kukubuza kubabarira bitewe n'uko ubwira ati none uramubabarira se azagarura papa wawe, uramubabarira azamuzura, uramubabarira se bikumara iki muri make. Noneho wowe waba ufite igitekerezo cyo kubabarira abo bantu bakakubera imbogamizi. Numva ko ingaruka zizambaho zose nazemera ariko ngakiranuka n'umuntu cyangwa se n'Imana imbere ya byose ngakiranuka n'Imana n'umuntu ku giti cye nubwo wenda we tabyemera. Njye ni uko nabyumvaga kuko nari narabyemeye muri gereza ntaranamumenya. Umva ko kuza kurangiza kumenya nyine icyanteye kimwaro kurusha ibindi nuko nasanze afite mwene wacu ariko nari niteguye n'ubundi kusaba imbabazi wari wese. None kuza mu rugo kwe byanyeretse koko ko yansabye imbabazi abishaka. Naragiye nyine sanga umuryango urahari nanjye nari mfite umuryango wanjye kumenya njyanye sanga afite n'abandi bashyitsi. Hari umupasiteri yaraje kubasura bo hari n'umuntu w'umusirikare wabaga hari agashonga nawe rero basubiye ari inshuti yabo. Filipo yaravuze ati nubwo turi kuganira hano turi muri ibi ariko hari ikindi kibazo hano. Ubwo nyine ntabwo bari bazi icyo ari cyo arahaguruka abibabwira uko byagenze abantu bahise bagwa mu kantu. Nanjye numvishije n'ubundi nongeye kubabara. Telesforo yakoze ibyo padiri afata nk'uburyo buruta ubundi buganisha kubabarira. Guhura kw'abantu imbona nkubone ariko rimwe na rimwe guhura bisaba ikiguzi. Njye nari mfite ipfunwe kubera ko naguze icyaha
narebaga abantu numva mfite ipfunwe nyine turi kubivuga twarari twasubiye kurira birangiye dukomeza kuganira bisanzwe turangiza baduherekeza ariko nanone naje gusanga kubabarira bidasobanura ko umujinya cyangwa ububabare byabaye birangira rimwe na rimwe ikiba kiri inyuma yo kubabarira ni ugushakisha amahoro y'umutima cyangwa kurengera imibanire cyangwa nanone kubaka igihugu urugendo rwanjye rwanyinjije mu buzima bw'abantu ku giti cyabo bari mu nzira zinyuranye zishamikiye ku makimbirane anyuranye banyuzemo nibaje niba uko wumva kubabarira byamfasha kumva ibyo banyuzemo Telesforo niho numvishije ko ntangiye kugarura umuntu ko numvishe mu mutima wanjye ari ikintu gihindutse noneho rero maze kubabarirwa niho numvishe noneho mbaye umuntu Filipo kubabarira gufata umuntu ukamufasha kuba undi muntu mushyashya Konsi kuri njye imbabazi ni ukubabara uwo ari we wese waguhemukiye na Roberi ukubabarira niyo uwahemukiye wababariye bisesuye uwamuhemukiye agasiba ibintu byose mu bitekerezo bye warabicishije ariko ntibakwiye kukwihimuraho kubabarira si ikintu cyiza na gutyo gusa buri gihe bijyana n'amahitamo agoye ariko kubahitamo kubabarira babikora ngo babashe kugira amahoro kurushaho haba muri bo ubwabo kimwe no mu mibanire n'abandi baba hafi yabo